Twagarutse rero n'umukire w'umumiliyoneri. Ubu niwe tugiye kurebaho ibintu byakomeje kugorana. Abashizi b'isoni nka ba Ariya twababonye, ndetse n'ibindi byose turimo kugenda tubona. Twabushize aho twabonye uwitwa Shafi yerekeza muri biro cyangwa ku kazi ko kwa ba Cedric, ajya kureba yo Cedric. Murabizi yuko ari we urimo kubagendaho, afite n'uwo batuma. Yagiye basanga rero yo Pucuri, arangije aramusuhuza, aramuganiriza, amwumvisha yuko yigeze kumubonana n'umusore ufite dread, ariko kwari ukugira ngo babe babasha kuba bajya mu kiganiro, kugira ngo abashe kuba yafatishaho n'umwana w'umukobwa, babe babasha kujya mu kiganiro. Ariko mu by'ukuri wabonaga yuko ibyo arimo kuvuga atabisobanukiwe, cyangwa arimo gushaka nyine aho ari buherewe n'umwana w'umukobwa. Yagezeho umwana w'umukobwa aramubwira ati: "Ariko ntabwo ibyo ngibyo, ndumva udushobora kuba utarambonye." Undi aramubwira ati: "Ok." Ati: "Rero nagira ngo nkubaze se Cedric arahari?" Undi aramubwira ati: "Cedric ntawe uhari." Akimara kumbwira gutyo ati: "Noneho niba ntawe uhari, ngende, nzaba ngaruka, nzagaruka." Uwitwa Pucu aramubwira ati: "Ok, nta kibazo." Nawe ati: "Wampa n'utunimero twawe?" Ariko undi aramubwira ati: "Oya, bizakuzindure." Ubona rwose bisa nkaho nta soni afite mu kuba ukuntu arimo kwitwara kuri uyu mwana w'umukobwa. Twaje kubona rero uwitwa Ariya nawe ahamagara uwitwa Lucky. Ndiruka ubushize Shalom avuga yuko agiye gutuma Ariya yemera icyaha kandi akitanga. Rero Ariya twamubonye ahamagara Lucky, arangije amubwira ati: "Lucky, hari ikintu nshaka kukubwira." Undi aramubwira ati: "Ni igiki?" Atangira kugira ubwoba bwo kukivuga, ariko Lucky aramubwira ati: "Mbwira, ndimo kwihuta." Ati: "Rero Lucky, ni njyewe watumaga bariya bicanyi mwafashe, ni njyewe wabatumye kwica Kami, nabatumye kwica Kami kugira ngo bagende bamunyicire." Undi aribaza ati: "Se kubera iki?" Ati: "Yego, ni njyewe." Arangije aramubwira ati: "Rero ubu ngubu n'uwitwa Shalomo arahari." Undi aribaza ati: "Se Shalomo gute ahari?" Kuko murabizi yuko raporo zo kwa muganga zasohotse zivuga yuko Shalomo yitabye Imana. Gusa Lucky nk'umuntu yabonye yuko agomba kubanza gukora icyangombwa, aravuga ati: "Ibyo bya Shalomo tube tubiretse, jya hano imbere tugende, ntabwo uri ubu nyine, jya hano imbere tugende nkujyane nyine, kuko n'ubundi iyo witanze ukemera icyaha ntabwo uba ugomba kuguma mu bantu." Rero twaje kubona Shalomo ahamagara Gihozo, arangije abwira Gihozo yuko yamaze kubwira gutanga uwitwa Ariya, yamaze kumushyikiriza amaboko ako kanya. Arangije uwitwa Gihozo aramushimira cyane, amubwira ati: "Ntabwo nari nzi yuko ninkutabara bizagenda gutya, uzambera umuntu mwiza gutya, ariko uburyo Shalomo urimo kwitwara ni byiza cyane, ni byiza cyane, ni byiza cyane." Ati: "Rero ndashima kuko barabivuze ukuri, ugira neza, ineza ukayisanga imbere." Shalomo rwose n'umutima mwiza yahise anamubwira ati: "Rero ubwo bino bintu mbirangije, uyu nguyu amaze kwitanga, ubu icyo ngiye gukora, ngiye kuza mbwize papa wawe ukuri, noneho tunarebe ese ninde uri inyuma ya bino bintu byose." Aka kanya uwitwa Shalomo arimo gukora akazi kenshi kandi kamugoye, ariko arimo kwitanga cyane. Twaje kubona nanone witwa Lucky yerekeza kwa Cedric, arimo baramwakirana urugwiro. Arangije avuga ati: "Rero hari ikintu kinzanye kandi kiri very very gikomeye cyane, gikomeye cyane." Arangije baramubwira ati: "Se ni iki?" Ati: "Rero," ati, "nagira ngo nkubwire yuko Ariya ari we watumye babicanyi kwica Kami." Cedric rero ntabwo yabashije kubyakira neza. Ibaze kumva umuntu wakunze, umuntu mwakundanye, umu ex wawe, ukumva niwe wagize uruhare mu kwicisha mushiki wawe, mushiki wawe wakundaga umwe, ukumva byamugoye. Rero arababara cyane n'agahinda kenshi. Witwa Alice aratungurwa, biramurenga. Arangije uwitwa Cedric abwira Lucky ati: "Ndagira ngo usabe favor imwe, ndagira ngo usabe ikintu kimwe." Undi amubwira ati: "Nta kibazo, nsaba." Undi amubwira ati: "Mbabarira, uzanye uzampuze na Ariya, njye mwibariza ikintu kimwe, kuko hari igihe nawe ibintu bikurenga ukibaza ngo uyu muntu yiciye iki mushiki wanjye?" Nicyo kintu cyonyine yashakaga kubaza, ati: "Njye ndashaka kwibariza," ati: "Ese ni iki cyatumye yica mushiki wanjye?" Twaje kubona rero aho ngaho witwa Gihozo abwira na musaza we Dani, amubwira ati: "Rero nagira ngo nkumenyeshe yuko Ariya ari we wishe Kami." Undi aravuga ati: "Ariya, Ariya tuzi, uriya wajyaga mu miserero na Cedric na Alice?" Ati: "Yego, uriya niwe wishe Kami." Arangira avuga ati: "N'ubu ngubu nzi ahantu ari." Bisa nkaho ewana uwitwa rero byamwanze mu nda. Duhita tubona uwitwa Sinuza Dani ese yerekeza hanze, ahamagara Tricia ngo amubaze nimba ku kazi ari kumwe, Ariya yaba ari ku kazi. Ati: "Ndagira ngo menye nimba Ariya ari ku kazi." Gusa Tricia aramubwira ati: "Ntabwo ari ku kazi, kandi ibyo bintu bireke, ubirekere ababishinzwe, reka kwica akazi, ibyo bintu bijyemo, ubireke ugendemo gakeya, ariko ibyo bintu ndabizi neza yuko bigomba gukurikiranwa." Aho ngaho rero twahise tubona uwitwa Pucuri abwira Ariya, abwira Tricia nako, akamubwira ati: "Rero nagira ngo nkubwire yuko hari umuntu urimo kuntereta." Mwibyibuka ko ari Shafi, atari umuntu urimo kuntereta, ariko bisa nkaho ntabwo bagira, nta kinyabupfura agira, kuko ibintu byose aravuga, ibintu byose aravuga nyine, avuga ikintu ashaka nyine, arasa ku ntego. Twaje kwibonera uwitwa Ariya na Lucky. Lucky nk'uko yarabivuze yazanye uwitwa Ariya kugira ngo amuhuze na Cedric. Rero Cedric akimubona yahise avuga ati: "Ariya, uramara iki hano? Nawe urabyumva, ntabwo wabona umuntu wishe mushiki wawe cyangwa umuntu w'iwanyu ngo wumve ukuntu wumve umeze neza." Ariya rero mu kutagira isoni, mu gushirika isoni n'imbere ya Lucky ari we ari umuyobozi, arangira amubwira ati: "Nagombaga kumwica kandi n'abandi ndacyabica." Ibaze, ati: "Kuko wambeshye urukundo." Ibaze kujya kwica abantu kuko ngo wambeshye urukundo uruhereza Alice. Ati: "Rero nagombaga bino bintu kubikora." Mwibaze namwe icyo kintu, ati: "Nagombaga kubikora, nagombaga kubikora, nagombaga kwica uwitwa Kami." Rero Cedric yababaye, ararakara, arashaka no kumukubita, ariko Lucky arabakiza. Cedric biranga mu nda, ahita yihagurukira arigendera. Twaje kubona rero na twibonera uwitwa Gihozo ayerekeza kwa Tricia, aramubwira ati: "Rero Tricia, ndagira ngo nkubwire yuko." Yaramuzaniye raporo, amubwira utugambo, ariko Tricia aramubwira ati: "Ntabwo biriya bintu wagombaga kujya kubibwira Dani kugira ngo utume yica akazi, bya bintu byo kumubwira ngo Ariya niwe wishe Kami." Amubwira byinshi nyine, asa nkaho amugira inama, ariko Gihozo murabizi yuko ari muri plan za danger, arimo gukora ibintu bya tare. Rero twavuye turangiye tujya twibonera witwa Lucky, witwa nako witwa Cedric, tubona uwitwa Cedric arimo kumwe n'umukunzi we witwa Alice, arimo kumubwira ati: "Rero chéri wanjye, chéri wanjye," ati: "ubu ngubu wamenye yuko Ariya yaje imbere yanjye akidoga ngo yishe mushiki wanjye, akidoga, akidoga, akavuga ibintu byose ashaka, akidoga doga." Undi ati: "Nta no kugira isoni ngo aze akujya imbere?" Ati: "Hoya," atari ko sinkubeshye, mba nakoze icyo bita amahano. Undi nk'umukunzi we Alice aramuturisha, aramubwira ati: "Reka twe dukomeze twipangire ubukwe, ariko n'ubundi tugomba kwitonda, tukitonda, hano hanze ibintu ni hatari." Ariko twaje kubona ibyo igihe twari dutegereje cyageze, uwitwa. Shalom yerekeza kwa papa Alice, agiye kumubwiza ukuri ibintu byose, amubwize ibya kampani, amubwire ibyo yakoze byose, amubwire yuko na kampani atari iye. Shalom hano arabakoze igikorwa cy'ubugabo. Noneho na papa Alice wenda we namara kumenya ukuri aka kanya, araza gutuma ubukwe bw'abana bwa Alice na Cedric bugenda neza. Ciao, mukomeza mugire ibihe byiza. Mbibutsa gukanda subscribe, mushyiraho na comment. Ciao, mukomeze mugire ibihe byiza.